Kuko nk'uko yabivuze, bizasa nkaho ari iherezo ry'itsinda rya Dream Boys, rimwe mu matsinda rimaze igihe rikora, imyaka 10 bakora bari kumwe. Amatsinda batangiriye rimwe, amwe yarasenyutse, bamwe bakavamo, hagasigaramo abaririmbyi bamwe, urugero rwa Urban Boys, ugasanga Just Family, ariko barakomeje barakora kugeza magingo aya. Twanavuga ko ari ryo tsinda ubu kugeza ubu twavugaga ko rikiriho mu matsinda yatangiye muzika muri cya gihe cyabo nyine. Ariko abantu nyine, nyuma y'uko TMC atangaje ko agiye kugenda, ashobora kuba agiye kugenda kwiga hanze, abantu bakaba bavuze ko naryo ryaba rigiye mu Cyane. marembera. TMC we ni ikintu avuga ko agomba gukora, ko ari iterambere rye, akavuga ko ari iterambere rye, ariko kandi ngo byaba n'iterambere ry'itsinda muri rusange. Ibyo ariko byararenze nanone, nubwo basohoye indirimbo yabo muri iki cyumweru, yaje ikurikira indirimbo yindi TMC yari amaze gushyira hanze afatanije n'umusore uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, yasohotse ku itariki 8 z'uku kwezi kwa 10. Uyu munsi uwitwa Platini Nemeye nawe yashyize hanze indirimbo, ni indirimbo ya Nel Ngabo ariko afatanije na Platini. Ni indirimbo nayo yasohotse uyu munsi, uraza kuyumva mu kanya. Abantu bati ibiri muri iri tsinda ni ibiki? Iri tsinda ntiryaba riri kugenda rigana ku musozo? Kubera ko Waryo. usibye uko kuba TMC agiye kwiga hanze, hari n'amakuru y'uko Platini afite izindi ndirimbo nyinshi ari gukora mu masitidiyo atandukanye. Uretse wenda n'ayo makuru n'ibi byo kuvuga ngo buri wese yatangiye gukora indirimbo hamwe n'abandi, n'ibintu ni ubwa mbere bibaye muri Dream Boys. Wenda TMC yigeze kubikora, akora indirimbo n'undi muntu, ariko N'undi Platini we ni muntu. ubwa mbere Ni ubwa mbere ahise abikoze. abikora nawe, kandi abikora nyuma nyine y'uko TMC nawe yahise abikora, nyuma y'aya makuru atangiye akomeje kugenda avugwa yuko ashobora kuba agiye kugenda. Noneho byakwiyongeraho n'ayo makuru tutarabonera gihamya cyane avuga ko hari izindi nyinshi cyane Platini yaba yaramaze gukora, umuntu akaba yumva bishoboka ko twaba turi kuri sezerano. Twaganiriye na Platini, avuga ko kuba TMC agiye kwiga, ashobora kuba yajya kwiga, ngo ntabwo abibonamo nko kurangira kw'itsinda, ariko kandi ngo ibijyanye no gukora indirimbo arabihakana. Si uko ngewe mbifata, ahubwo mbifata ko ari ikintu cyiza kwiga. Niba umuvandimwe wanjye dukoranye iyo myaka 10 yumva yuko kwiga yabishyiramo ingufu zirushije ibyo izo yashyizemo wenda mbere, numva ari ibintu byo kwishimira. Hanyuma nanjye ahubwo binshobokeye hari icyo nanamufasha kugira ngo agere kuri izo nzozi, nabikora. So, numva rero atari ibintu abantu batakwiye gutekereza cyane gusa kuri Dream Boys yonyine, ahubwo bakareba n'umuntu muri twebwe uwo ari we wese waba agize icyo ageraho bitewe n'uburyo yabyifuje. Usibye kuba ibi ngibi yarabivuze mu itangazamakuru, mwigeze mubiganiraho mwebwe hagati yanyu, uko kujya kwiga ndetse n'ingaruka bishobora kugira ku itsinda ryari risanzwe ry'abaririmbyi? Bo ntabwo turabitatura, ariko nzi yuko icyifuzo cye kimaze imyaka myinshi cyane, ntabwo ari iby'ubu. Ariko si iby'ubu ngubu, ni ukuvuga ngo guhera kera mugenzi wanjye afite inzozi zo kwiga cyane. Ubwo nanjye mfite ibyanjye, ariko wenda bitaragera mu itangazamakuru. So rero ndumva yuko dushobora kuba tutarabyicarira 100%, ariko binyura mu biganiro byacu. Binyura mu biganiro byanyu. Nta mpungenge byaguteye nk'umuririmbyi, nk'abantu mwaririmbiraga hamwe, usibye wenda ko unishimira ko gutera imbere kwe ari byiza, ariko ku bijyanye n'abantu bakoraga umuziki kandi bawukorera hamwe mu itsinda, nta mpungenge byaguteye? Sinzi, impungenge sinumva aho zaturuka, nta mpungenge na zimwe. Impungenge zishingiye ku bijyanye n'umwuga mwakoraga, ko wavuze ko ikintu cyatumye munaramba, mumaraniye imyaka 10, ari ukubikora kinyamwuga, ko nta kindi kintu mwakoraga kwari ukuririmba, ariko uyu munsi hajemo uku kujya kwiga gushobora gutuma rya tsinda ridakora nk'uko ryagombaga gukora. Mbonye numva nta kibazo gihari, kuko by'umwihariko isi yabaye umudugudu, abantu bashobora no gukorana batari kumwe amaso ku yandi. Ariko nanone mpari ndamutse nanjye nterekeje mu bindi, icyo cyuho rwose ntakiziba, icyo cyuho rwose ntiwakibona. Ariko nanone n'abantu bajya bifuza kongera kutwumva, igihe cyose tugihumeka twajya tubaha indirimbo. Bivuze ko wowe wakomeza kuririmba uko byagenda kose? Nicyo kintu cyonyine nakoze mu buzima kuva ndi muto, ni izi ndirimba muri korali guhera ku myaka 10. Navuye muri korali ubundi mpitangana muri Dream Boys. So rero byumvikana yuko ngomba kuririmba. Niyo yaba atari ibintu nkora ku bw'amafaranga cyangwa iki, ariko ni ibintu umutima wanjye wishimira, unezererwa. Ariko nanone ku bakunzi ba Dream Boys, ntabwo bajya babura ibihangano byacu igihe cyose tukibasha guhumeka. Bakumva ibya Dream Boys n'ibya Platini. Bo birashoboka ko wakumva indirimbo yanjye, cyangwa ukumva indirimbo ya TMC, cyangwa ukumva indirimbo naririmbyemo, cyangwa ukumva iyo TMC yaririmbyemo. Ni ibintu bisanzwe, ntabwo turi gereza ngo dufungiye, turi muri gereza ngo dufungiye ahantu ku buryo ngo TMC naririmba indirimbo runaka ngo bite biteza induru, ngo Platini naririmba indirimbo runaka ngo abantu bumve ngo byacitse. Ariko nanone ko tuzi ko Dream Boys ari brand, ibyanga byakunda rero nayo iba igomba kugira n'ibikorwa byayo. Ukinavuga kuri ibyo, noneho ibintu byongeye gutera abantu impungenge cyane, mu gihe kitageze ku kwezi hasohotse indirimbo ebyiri zanyu. TMC ejo bundi yasohoye indirimbo ari kumwe n'umuhanzi uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Ntabwo ari n'ubwa mbere yarabikoze, yego, ariko noneho nawe uyu munsi hasohotse indirimbo uri kumwe n'umusore witwa Nel Ngabo. Hariho abantu babaza bati: "Noneho menya Dream Boys buri wese yatangiye gushaka inzira y'isohoka." Noneho we bakanavuga ko hari n'izindi ndirimbo uri kurikodinga mu masitudiyo hirya no hino. Njyewe n'ubundi mpora ndikodinga. Izawe ku giti cyawe? Buri gihe indirimbo ukuntu tuzitangira, umwe arabanza, iyo yumvishe afite inspiration, wakumva ari byiza ukaza guhamagara mugenzi wawe akakuzuza. Ariko kuri inshuro ivuga ko ari izawe ku giti cyawe. Oya, izo zo ntazo nzi. Izo zo ntazo nzi. Naho kuba nararirimbye mu ndirimbo y'undi muhanzi, ni mugenzi wacu wo muri Kina Music, turi gufasha kumenyekanisha ibihangano bye ku rundi rwego. Ni umuhanga cyane, ariko nubwo ari umuhanga cyane usanga abantu benshi batarabimenya. So, twahisemo rero yuko twakora nicyo kintu wenda ngewe bamaze kumenyamo gakeya, bikagira icyo bimufasha. Ubwo rero ni muri urwo rwego, ariko ntabwo ari ukuvuga ngo itsinda umuntu arimo araricamo ibice bibiri, no kuko n'ubundi mu busanzwe hari nk'abo TMC yagiye aririmbana nabo indirimbo z'Imana, wenda yifuza ko bagera ku rundi rwego. Ni muri uru rwego nanjye nabikoramo. Wenda igitangaje ni uko ari ubwa mbere, ariko ni ibintu bisanzwe. Yavuze ko kujya kwiga kuri we ari iterambere, kuri we ari ukwiyubaka kuri we, ariko kandi ngo biba ari no kubaka itsinda rya Dream Boys. Ni kubifata? Nabifata gutyo kubera ko iyo umuntu yiyubatse ari mu itsinda, hari icyo aba azamuriyeho itsinda. So rero numva bishoboka cyane ko yazamura izo mpande zombi. N'uruhande rw'uburirimbyi? Yego, kubera yuko aho agiye kwiga ashobora kugira ubumenyi runaka avanayo bukaba bwadufasha, cyangwa se akaba yagira network, donc contact z'abantu zitandukanye zishobora kuba zadufasha. Kina Music. Rwagusaza, rwakubabaza, rwagutwara ubwenge na roho, rwagukenesha, rwagukoresha amabara.